kumwe n'abakansubiza nabwo umunsi ku wundi naho sataha twarabibwiranye yava mu rundo mubiri turatsindagisanya 2019 nibwo twabonye neza y'imana muri korona muri covid aho tudakeka ibisubizo niho impano yo ibikura ahantu hatari inzira niho hahanga imana ica inzira haleluya muri covid imana yadukoreye bikomeye nibwo twatunze n'imodoka ebyiri muri covid nibwo imana yatwubakiyemo inzu ya miliyoni ijana iwacu ntabwo dusuze ariko imana iza kudutabara nta myaka itatu yarishize imana idutabaye turi mu nzu yacu turya ku manywa na nijoro imana ishobora kunyambika bazi ya 200 siperi ya 200 isakoshi nifuza urukweto nifuza ariko yari umuteguro w'imana uko mbitekereza yagira ngo umugabo wanjye atahe na deni na gitoya imufitiye ndashimiye imana muri urwo rugendo rwose ko yadusohoye yadushonje tugakora umurimo w'imana neza bariya bana bavuye ahangaha harimo bane tutabana ariko twashyingiye abandi bose twabariraga biga imyuga harimo abiga muri interina muri universite no muri primeri nabo twari tubafite ndabinginze muzambere hafi abana nanjye muzambe hafi muzadushyigikire ndabibasabye icyumweru cya nyuma sheri ajya gutaha yitaba imana nagizemo ibihe byinshi cyane byo gusenga nawe yagizemo ibihe byo gusenga hariya yakoreraga kamuhoza nibature ya nyuma y'icyumweru apfiriyemo murabizi yarabikoze yarabizi ko ari umugeni kandi nanjye nari ku isi mbese imana yaramuteguye bihagije gusa icyo nababwira yaba umugabo mwiza uca bugufi ukunda abantu ukunda imana utishyira hejuru wemera no guhanurwa abantu babana nabo babanaga nabo umunsi ku wundi abenshi barabizi yubahaga bimwe biteye ubwoba yubahaga n'umwana mutoya yamwubahaga nacyo gutahuye mu cyumweru cya nyuma ku wa gatatu nagiye gusenga kuko yitabye imana ku wa kane navuye gusenga njya kwirirwa kwa mama asengesha imana irambwira ngo iteguye urugendo rwihuse rwihuse cyane ariko yongeraho ijambo ngo kandi rw'umugisha ikindi cya kabiri irambwira ngo hari ubugingo ifashe ikuye ahantu ibuteretse ahandi imvugo y'imana iratangaje mama usiriwe nacitse intege murabyumva naje kuva mu rugo mu masaha cyenda njya kumutegurira
kugira ngo ajye kuzana abo basisi bari baturutse Bugande aho yakoreye impanuka bari bavuye hanze muri Amerika baca muri Uganda. Abo bose uko bari bane bose barapfanye bitabye Imana. Donati niwe wapfuye bwa nyuma, nawe tuzamushyingura ejo kuwa kane. Ejo gute kuwa kane? Yagiye amahoro muri Uganda, agiye kuzana abo bashyitsi bari baje kudusura, twagombaga no kujyana. Ndavuga se abashyitsi baraza bagwa umuntu bakira, ninjira mu gikoni ndateka buri kimwe cyose. Bari hafi kwambuka umupaka barenze mu mujyi, arahamamagara yishimye ati shere ufuye iki? Muramukazi wawe akuzaniye ngo ntabwo ndakabati ndabivuga. Bose bari bari mu modoka basekera rimwe, ahita avuga ngo uzi ko akuzaniye amafi. Yari azi ko nyakunda. Arambwira ngo reka musunikire akantu kuri fone wongeremo. Hari ikindi kintu yambwiye ko ugomba kongeramo. Icyo kintu nacyo wongeyemo ntegura ameza, abana bari bakiri mu gikoni. Arambwira ati nsigaje amasaha atatu ngo mbwiriza aho ngaho umurongo n'abashyitsi bacu. Saa tatu zikubisemo, saa yine nabonaga ko saa tatu n'igice ko bagomba kuba bangezeho. Saa yine zigeze numva umutima utangiye kunca, mfata fone mpamagara Shiri nka gatatu barana ntayifashe. Mpamagara Donati inshuro ya mbere ntiyayifata, iya kabiri numva umuntu atavuga neza ikinyarwanda arampamagara ngo bose ngo bafuye bafuye. Ndavuga ati uyu musaza ni ibiki uri kumbwira ngo bose bafuye? Ntabwo ntabwo ndi kubyumvisha. Ibi bimeze gute? Simba ngo yabinjije mu nda muri moteri, baragiye binjiramo sinzi ukuntu nayo basobanurije. Ubwo ako kanya nahise nitunganya njyana na Eric uriya Big Head tuhita twambukana imipaka, n'umwarimu witwa Farina n'umuturanyi witwa Fesi ufite imodoka atugezayo. Twageze mu masaha atanu n'igice aho impanuka yabereye. Bazanye mbere bidoni ebyiri, ikimodoka cyanze kubavaho uko bagihatiriza gikomeza. Mbese namwe murabyumva ku bintu byari bimeze. Imaze guturuka kuri agisida yabaye saa mbiri ijoro ryose buracya, bayibakuyeho saa sita z'amanywa. Ariko njye numvaga gihumeka, abwira Bigihe ati genda urebe ntabizi data aracyahumeka, genda urebe. Agiye aravuga ati mama papa byarangiye, ngo kubakuramo byabaye ngombwa ko batemagura imodoka barayishwanyuza, n'ubundi yari yarangiye. Muri Uganda ndashimira umugabo Imana yohereje araza aradufasha, ibintu bigenda neza, turaratuzanye umubiri tugeza Kacyiru. Ndashimira rero abantu mwese mukimara kumva ino nkuru, mwambaye iruhande, mwamfashe ko narinda gutonekara, mwamfashe ku mugongo. Hari nk'umuntu yumva agacura injereri agatetira bidashira, mwanyitayeho. Abana b'abakozi bo mu rugo ndabashimiye, mwitiyo mwampaye. Abanyeshuri mwigomye amandazi yanyu mwanyuma umunsi muracyari kunyohereza ku mafaranga. Abantu bo hanze mukora ku mufuka wanyu munyohereza. Abina ndabashimiye. Mbese kuba muri aha ngaha natunguwe, byandemeye andi mashimwe. Nabonye yuko ntari njyenyine. Ababyeyi ndabashimiye, abapapa, abamama ndabashimiye, n'abana batoya, urubyiruko by'umwihariko ndashimira itorero, kubera ko muri iryo joro bikimara kuba bahise bansamuye.
twari turi kumwe aho twari twicaye ku muhanda paka kugeza umubiri hariya kuri Morgue Kacyiru. Ikindi cyanshimishije banyura no kuri Velvet banyiza mu nzu. Imana ibampere umugisha, ibampere umugisha nyinshi cyane utagabanyije. Murakoze cyane, hariho agaciro kuri njye.